tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndeye nawe birakureba umva re tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteza amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ibyifuzo by'umugabo. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka mwami, ngushimiye uko dukunda, uko utemeye ko turimbuka ukaducungura, ndetse n'uko uturinda umunsi ku munsi, izina ryawe rihimbazwe. Komeza utugirire neza, ufashe abashakanye bakomeze kukubera abana, ubabere umuyobozi w'ingo zabo, bityo ingo zabo zibabere umunezero. Kandi urakoze ko wumva gusenga kwacu, bisabye mu izina ryiza rya Yesu. Babwire rwose isi yacu iraruhije, nta munezero uramyitanga, hari ibyishimo by'akanya gato yuzuyemo umuruho mwinshi. Kandi hari gihe izahinduka ukundi. Ndabwira wowe ufite agahinda, abaremerewe n'amahage, bafite intimba ku mutima, nimukomere ntibigitinze. Yesu aratabaye bidatuka. Ishavu ryo hakuna kwa heri dunia tureta iwacu. Bega mahoro yiteka witu zabona tugeze iwacu. Tumaze iminsi turebera hamwe ibyifuzo by'umugore, noneho ubu tugiye kurebera hamwe n'ibyifuzo by'umugabo. Mugore unkurikiye ku nyakira amajwi yawe, niba ushaka ko umugabo wawe akomeza kugukunda no kugukundwakaza, mwubahe, umugandukire kandi ubimwereke. Hari umugabo umwe wari watorewe kuyobora ikigo gikomeye, aba perezida w'icyo kigo. Noneho ku munsi bagombaga kumwerekana ku mugaragaro no kumwakira ngo abashe gutangira imirimo ye mishya, hari hatumiwe abantu benshi barimo abakozi bo muri icyo kigo n'abafasha babo, ndetse hari n'umufasha w'uwo mugabo. Umugore we yari ahari. Muri ibyo birori rero harimo n'abandi bantu b'abanyacyubahiro batandukanye. Amaze kuvuga ijambo yari yateguye kuri uwo munsi, abantu bose bamuha amashyi, ndetse bahaguruka kujya kumufelisita cyangwa kumusuhuza, bamushimira, bamukora mu ntoki, bamushimira kubw'ijambo ryiza cyane yari amaze kubagezaho. Ngo nubwo yishimiye uko abantu bose bakiriye ibyo amaze kubabwira, umuntu yari yiteze ko amushimira kuruta abandi bose bikamunezeza yari umugore we. Ariko kubw'amahirwe make, umugore we niwe muntu wenyine utarigeze agira icyo avuga cyangwa ngo amubwire kijyanye n'iryo jambo yari amaze kuvuga. Ngo umutima w'uwo mugabo warashavuye, yibaza niba azajya ategereza gushimwa n'abandi, kuko aho yari yizeye hagombaga kuva amashimwe ntacyo babyitayeho. Nubwo twabonye ko umugore ashimishwa no kwitabwaho uko agaragara, n'umugabo akeneye gushimirwa uko agaragara, yitwara cyangwa ateye. Nubwo umugabo akeneye icyubahiro, ariko umuntu wa mbere agikeneyeho n'umufasha we.
nubwo mu kazi akora yafatwa nk'uciye bugufi ndetse abantu batanareba, ariko we mu rugo akeneye gufatwa nk'umwami nk'umutware koko w'urugo. Umugabo akeneye kumva umugore we amutera ingabo mu bitugu amubwira ko ibi yabishobora niba ari umushinga agiye kujyamo. Akeneye gushyigikirwa n'umugore amubwira ko yawushobora, amubwira ko hari byinshi yagezeho n'ibyo yabikoraho, amuha ingero zitandukanye kandi akabimubwira amugaragariza ko koko yizeye ko yabikora. Ariko se ni kangahe abagore baca intege abagabo babo ndetse bikabyara intonganya iyo bazanye imishinga abagore bakayirwanya, kandi umugabo ajya gutobora ngo ikintu akivuge yabanje kugitekerezaho ndetse yabanje no kureba uburyo cyashoboka, noneho akabiganiriza umugore agira ngo abihe umugisha cyangwa azane inyunganizi. Iyo rero umugore abirwanyije, niho umugabo nawe agerageza kurwana ku bitekerezo bye, ubwo intonganya no kutumvikana bigatangira. Umugabo akeneye umuntu wo kwizerwa uri ku ruhande rwe kandi utamubeshya, uwo nta wundi ni umugore we. Kugira ngo umugabo agere ku ntego ze cyangwa abashe kuba indashyikirwa, akeneye umugore umwitaho, umugore nawe umunyambaraga. Hari uburyo butandukanye ushobora kunyura umugabo bukozwe n'umugore we kandi bikamushimisha. Ni byiza rero ko mbere y'uko umugabo ava mu rugo akeneye kubwirwa n'umugore buryo ki aberewe, buryo ki agaragara neza, ko nta mugabo mwiza uteye nka we urabona. Ibyo umugabo arabigendana ku buryo nubwo yahura n'abandi mu nzira cyangwa hakora bamubwira ko agaragara neza cyangwa yaberewe, bisanga hari uwabivuze kandi bikuzuza bya bindi bigasanga umugabo yanyuzwe, agahita atekereza mu mutima ati umugore wanjye yabimbwiye. Ariko iyo ndabivuze hari nubwo umugabo yikanga ati nibyo se ko abandi babibona, none se kuki umugore atabibona, agatangira kwibaza kuki abandi babona ko ameze neza kandi umugore watajya abimubwira. Ese nuko atakimureba cyangwa ntago babyitayeho? Mugore rero nkurikiye, wihurwaho undi muntu kukuvugira ibyo akagombye kwivugira, kuko aho niho Satani ahera akaba yakoresha abantu bataramenya Yesu, bityo bakaba bamubera umuyoboro wo kugusenyera urugo. Hari umuntu waduhaye ubuhamya bw'umugore wabyutse mu gitondo n'umugabo we bitegura ngo bajye ku kazi, bakaba bari bafite n'abana. Murabizi rero mu rugo harimo umugore abana bagomba kujya ku ishuri, umugore abyuka ari mu kazi gatandukanye kenshi acuragana, abyuka atunganya abana vuba vuba, noneho umugabo nawe ahamagara umugore amubaza ishati yifuzaga kwambara aho iherereye, kuko umugore ntabwo yari yayitunganyije ngo ayishyire aho umugabo ayibona. Mu gihe umugore ataranamusubiza, umugabo batangiye kuvuga ko ifunguro rya mu gitondo umugore atajya rizanira ku gihe kandi baba bafite amasaha makeya. Kubera ko yakoraga ibintu byose vuba vuba, umugabo aramata yari yateretse ku meza yo kuza gukoresha ku ifunguro rya mu gitondo, none wa mugabo nawe araza agiye kuyisukira, agira ibyago arayakoma yose aramineka yuzura ku meza ndetse no hasi. Umugore yahise asohoka asohora abana ngo bajye ku ishuri, kuri bafite uburyo bwo kugenda ku ishuri amasaha yabo yo kugenda n'ubajyana bari bahageze, abana bahita basohoka bajya ku ishuri, ahita agaruka mu nzu afunga umuryango, none hasigaranamo n'umugabo we bonyine. Babona umwanya wo kuvuga ngo umugore aratongana, umujinya wose yari afite arawusohora, kubera wa mugabo amenye yamata kuba yanduje ahantu hose, kuba amuhaye akazi kenshi kandi igihe cyashize, kuba amubaza imyenda atamufashije gutegura abana. Umugore akahita avuga ibintu byose ati ubunzajya nkora akazi kose hano, mbyuke ndeba abana, mbyuke ndeba wowe, mbyuke ndeba ibyo kurya, mbyuke ndeba ibintu byose, kuko udashobora kwibwiriza ngo ufashe kimwe, none nibyo nakoze urimo urongera akazi umena nibyo akagombye kudufasha. Uwo mugore yatubwiye ko yavuze hafi yo kurwana umugabo ngo agiye kwisohokera, abwira ijambo rimwe umugore gusa ngo kuki wahisemo kunshaka ukemera ko tubana, kuko yari amubwiye ibintu byinshi n'ibyo yabitse kera. Murabizi abagore barakaye n'ibintu byahise bya kera, wari uzi yuko byarangiye bihita bihinduka bishyashya. Ubwo byose yarabizanye n'umujinya yari afite wose arabisohora, ariko asanga afite umugabo nakwita imfura, ahita amubwira ati
ijambo rimwe gusa ati kuki wahisemo kunshaka nimba wari kubera akurikije ibitutsi yaramubwiye cyangwa yaramututse cyangwa amagambo yaramubwiye ukemera ko tubana. Umugore ngo yahise asubiza ngo impamvu naguhisemo nuko nabonaga uri umugabo w'ibigango ugaragara neza nkumva zanezezwa no kugendana nawe nitwa umugore wawe. Ngo umugabo ntacyo yasubije yahise yigendera, umugore asigara mu nzu atekereza ibyo amaze kuvuga yibaza ukuntu yatonganye ukuntu yavuze ariyumvira ati yego umugabo namushatse mukunze ariko kuba yari umugabo w'ibigango byamubereye akarusho. Mu gihe yari akibaza kubibaye uburyo umugabo atamusubije kandi akamubaza yitonze ngo yumva telefone irasonnye aritaba asanga ni umugabo we wari umuhamagaye aramubwira mu ijwi ryoroshye ati uzi icyo nkunda kuri wowe. Umugore ntiyabyumva ukuntu umugabo yitonze kandi atangiye amubwira icyo akunda kuri we. Umugabo arakomeza aramubwira ati amubwira ngo akunda uburyo umugore wavuga ikimuri ku mutima nta buryarya kandi atibagiwe n'indoro y'umugore we kubera amaso meza afite. Umugore yaguye mu kantu ararira kubera ukuntu yabyutse atongana. Umugabo akagenda atanyweye icyayi mu gitondo akagenda ishema bazaga imyenda ntayimushakire ariko akaba amubwiye amagambo meza nk'ayo. Noneho ngo atashye nimugoroba umugore amubaza icyo abimuteye abaza umugabo ati ni gute nshobora gutongana nkavuga nabi narangiza ukantelefona mu kanya gato umbwira ko ukunda indoro yanjye ndetse ko nakunda kumvuga ikindi ku mutima nta buryarya. Umugabo amubwira ko atarazi ko umugore we yabonye ko afite ibigango kuko ngo akiri umwana yifuzaga gutera nk'abagabo tujya tubona ngo yajyaga abona bakina za filime noneho amaze gukura ntiyabihaye umwanya ariko kuba umugore yaramugaragarije ko ashimishwa no kugira umugabo w'ibigango nubwo byari mu ntonganya ngo ntiyahaye agaciro intonganya ahubwo yahaye agaciro uko umugore amubona. Ni ukuvuga ngo cya kintu cy'uko agaragara cyangwa uko amubona umugore atigeze abimubwira igihe cyose nubwo umugabo ugore yari arakaye avuga amagambo yose nyine kuko amurushya musaba ibintu kandi atamufashije gutegura abana. Noneho umugabo yibaza se kuki umuntu unashatse ujya kunshaka umugabo umeze nka gutyo uvuze uteye atyo ni gute wamushatse wamushakiye iki akurikije ibyo bigango yamubwiye rero bitabisubiza agatima inyuma ukuntu kera ari umwana muto yifuzaga gutera nka bariya bagabo bafite ibigango arabiharanira ariko nyuma akuze ntiyakomeza kubigenderamo ariko kubona umugore ari byagendeyeho ajya kumushaka byanyuze umugabo bituma adaha agaciro intonganya. Abagabo rero bakunda ko tubabwira uko bagaragara. Ikindi abagabo kibashimisha ni impano zabo cyangwa ibyo bashoboye. Niba umugabo afite impano mu by'akazi akora mushimira icyo kintu ko agishoboye. Nimba ari umuhinzi se abyuka kare akajya mu murima akaba yahinga ahantu hanini kandi abikora neza kumushimira ko agira umurava kandi yitanga mu kazi ke ntako bisa biramunyura. Niba ari umushoferi akaba atwara imodoka neza yitonze nta muvuduko mubwire ko gutwara imodoka ari ibintu bye. Niba ashoboye kubaza neza mubwire ko nta ntebe nziza urabona zibaje neza nk'izi. Niba ari umwarimu mubwire ko akorana ubwitange akazi ke kandi akunda abana bigaragara koko. Niyo mwaba mudakora ahantu hamwe mutege amatwi akubwira uko akazi ke kagenze buri teka ujye umutera imbaraga mu bijyanye n'akazi akora kugira ngo akomeze gukorana morale. Niba hari igitekerezo yatanze mu bijyanye n'akazi akaba abikumenyesheje mubwire ko cyari cyiza. Niba yarazamuwe mu ntera cyangwa yahawe izindi nshingano uwa mbere wo kumushima no kumwifuriza akazi keza mu nshingano nshya. Ibyo bituma yumva ko uwo basangiye urugendo rw'ubuzima bari kumwe bari mu cyerekezo kimwe akarushaho kunezerwa no ko hari umwitayeho kandi ntabwo ari byo bashoboye bafite n'impano zitandukanye cyangwa imiterere yabo igaragara inyuma ahubwo banakeneye gushimirwa no ku myitwarire yabo. Niba umugabo ari umunyakuri, nimba ari umuntu wita ku nshingano, nimba ari umuntu wubahiriza igihe, nimba ari umuntu w'umukirisitu, nimba ari umuntu witanga, nimba ari umuntu ushyira mu gaciro, nimba ari umuntu wita ku rugo rwe, nibyo byose akeneye kubishimirwa. Abagore benshi bashimishwa n'uko abagabo babahaye ibitunga urugo ariko se ni kangahe bashimira abagabo babo
ko bitaye ku rugo. Yego rwose ni inshingano y'umugabo. Ariko se ntimuzi ko hari n'abagabo bafite iyo nshingano kandi batayubahiriza uko bikwiye. Niba rero umugore umurikiye ku nyakiramajwi yawe, ukaba waragize amahirwe yuko umugabo akwitaho ndetse agashaka n'ibitunga urugo, mushimire uwo mutima. Ese umugabo wawe agusaba kuzamura impano zawe uzishyira ku murimo, ibyo ni ibintu by'ingenzi agomba gushimirwa, bikaba akarusho yo gufasha imirimo yo mu rugo. Ntubone ko agomba kubikora, ahubwo ukamushimira umutima afite wo kubigufasha, ukamushimira ko abona ko umugore we atagomba kuvunika wenyine kandi umugabo ari aho ngaho. Uku kwita ku mugabo, haba uko agaragara, uko ateye, impano afite, umugore akabimumenyesha kandi akabimushimira guhoraho, agahora bimwibutsa, bituma umugabo yumva anezerewe, akumva ko koko ari umutware w'urugo, akumva yubashywe, akumva akunzwe, bityo akumva yishimira kuba mu rugo kuko ahumva amagambo meza amugera ku mutima, nawe akaboneraho kugaragariza umugore we umunezero, ubwo urugo rwanyu rugahinduka ijuru rito. Ariko iyo mu rugo hari intonganya, hahora havugwa ibitagenda, hahora havugwa ibibazo, kugeza naho umuntu, ndavuga umwe mu bashakanye, yibagirwa ko mugenzi we ari umuntu, agatangira kumuhimba amazina amusuzuguza, amutesha agaciro, ubwo kutavugana bigatangira bikazarangizwa n'amakimbirane, urugo rumeze rutyo nta wakwifuza kurutahamo, ahubwo buri wese yifuza kuruvamo. Niho usanga umuntu akubwira ko atagikunda mugenzi we, yumva ko no kubaho batari kumwe ari byo bimuhaye amahoro n'umutekano, ubwo ingo zigasenyuka gutyo. Kweri kweri umuruza shira nabyagahinda ishavu ryo hakuna kwa heri dunia tureta hiyiwa zonurufaya na mutekano ubuke n'indwara n'urupfu nibwo buzima bw'isi umuntu aba wahangayitse kandi ntabwanyurwa ariko bagenzi mbabwire hari ubundi buzima ateguriwe n'umucunguzi nivuba kaza tukaruka maze ikibi kikibagirana impumyi zirore birema bikine ibiragi biririmbe Yesu araje. Abagore bamwe rero kubera abana batangira kumva no kwita ku bibazo by'abana babo, ugasanga ntibibuka ko n'umugabo abaho, ugasanga umugabo nawe nubwo ashimishijwe nuko abana be bitaweho bameze neza, ariko akababazwa nuko watakibukwa muri uwo muryango. Aha ndashaka kukwibutsa ko abana ari abashyitsi b'igihe kirekire, bazageraho bakagenda, ariko umugabo wawe muzabana ubuzima bwose. Ubwo rero akeneye kwibukwa akajya muri gahunda z'ubuzima bwawe, ntuzitwaze abana ngo wibagirwe umugabo. Erega birashoboka gushyira umugabo muri gahunda zawe, n'abo bana mugafatanya kubitaho, ibyo byanamunezeza kandi n'abana bakaboneraho gukura neza bubakitse kubera urukundo rw'ababyeyi babo bombi, kandi nawe mugore ukaruhuka kuko wabubonye uzajya gufasha imvune zo kurera abana. Nk'uko twabibonye ko abagabo bose atari ko bazi uburyo bagaragariza urukundo abagore babo, ko umugabo iyo yahashye agaba ashobora kuvuza abo muryango we adatongana mu rugo, yumva ko bihagije, ariko dusanga ko agomba no kwibuka gukunda no gukundwakaza umugore we. N'abagore bose rero siko bamenya uko bashimira abagabo babo. Bamwe bumva niba babatunganirije imyambaro, bakabona ifunguro ku gihe, bakaba basukuye inzu nta gisigaye. Ibyo ni byiza, ariko hakenewe no kumubwira uko ameze
yaba ku buryo ateye impano afite ndetse n'imyitwarire ibyo byose biramushimisha bumwe mu bwo buryo umugore ashobora gukoresha ahagiye kugura urugero rwo mu buryo ushobora gukoresha ariko hari n'ubundi bwinshi kumubwiza ukuri ko ari umugabo mwiza uburyo akemuramo ibibazo ko ari bwiza cyane kandi ko abikora ntawe akomerekeje imyenda yambaye ko imubereye ku ikoti urikunda iyo yaryambaye rwose aba ameze neza ku iyo pantaro cyangwa se iyo shati imwizihira cyane ku iyo myenda yambaye agaragara ari mutoya kumushimira ku bw'akazi yagukoreye cyangwa yakoze mu rugo niba mufite n'amahirwe yo kugira imodoka cyangwa se moto cyangwa se igare mushimire igihe yakunyuzeho ngo kuruhure urugendo aguhe lift wibibona nkaho ari uburenganzira bwawe nubwo rwose ari ngombwa ariko hashobora no kuboneka abagabo bataha izo lift abagore babo cyangwa ngo baze kubafasha kwagabanyiriza urugendo niba uwawe abikora rero bimushimire cyo ni ikimenyetso cy'uko azirikana imvune y'umugore we kandi yifuza kumuruhura buri kintu cyiza umugabo akoze giha agaciro kandi bimubwire iyo bimubwiye bituma yigirira icyizere kandi iyo yifitiye icyizere bituma akunda umugore we maze bose bakanezerwa bishobora kutagukundira kuko wenda atari kuteye niyo mpamvu rero umugore cyangwa umugabo bagomba gukora uko bashoboye kugira ngo babungabunge urugo rwabo kabone nubwo byaba bitoroshye ariko ndakwibutsa ko urugo rwawe ntawe mu rusiganira kandi ari mwebwe mwembe mugomba gukora uko mushoboye ngo mu rusegasire hari ibyo umugore azashobora hari ibyo umugabo atazashobora ariko nimba umugabo hari ibyo adakoze umugore agashaka gukora ibyo nakwita agahimano ngo kuko utakoze ibinanye nkoze ibi ngibi n'umuhima nawe ukaguhima igikurikiraho n'iki n'intonganya kandi murashaka kunezerwa nimba ari mushaka kunezerwa umwe nakora ubona ko ari nk'agahimano wimusubirisha ku muhima ahubwo musubirishe ibikorwa by'ineza n'urukundo bituma mugenzi wawe wundi agaruka gerageza kugira umuco wo gushima no kwita ku mugabo wawe bikaba ibintu bikubamo uzagira akamenyero ibyo bizatuma ugira umugabo uzagukundwa kaza maze umuryango wawe kubera ijuru rito iyo hari ibyo wishimira kandi ugakunda kubimubwira niyo habaye ibyo utishimiye kuko umuntu ni umuntu arishobora gukora agakosa cyangwa agatandukira nta kibazo ugira cyo kubimugezaho kandi nawe ntabifata nabi kuko azi ko usanzwe n'ibyiza ujye ubikora ariko si ikibazo nuko akenshi usanga tutavuga ibyiza ku bafasha bacu tukabibika ku mutima ariko haba hari kitagenda tukakivugira hejuru maze bigahita bitera intonganya kuko umuntu yibaza niba nta kiza agira kuko akenshi ibibi tunabivuga mu buryo bubi wazamuye ijwi ndetse birimo n'inyuro mu gihe kidakwiriye mu nta mwanya afite ibyo byose bituma ubwiwe ahita atangira kwirwanaho ubwo rero mugatangira gutongana na cya kibazo mwarimo kuvugaho ntabwo muzabona uko mugikemura kuko muzaba mwatangiye intonganya ariko iyo umenyereye kuvuga ibyiza iyo habonetse n'ibibi ukabivuga uwo ubibwira abamenyereye n'ibyiza ntabwo bimukomeretsa ahubwo aharanira guhindura ibitagenda kugira ngo akomeze abane neza ashimisha umufasha we ikindi umugabo akeneye ko umugore umushyigikira mu mishinga azana yo guteza imbere urugo rwe akenshi umugabo iyo afite umushinga arabanza akicara akawutekereza nk'uko nabivuzeho akareba ko ushoboka yarangiza amaze gusa nk'uwutunganya akawugeza ku mugore ngo amuhe igitekerezo cyangwa yemere ko bawujyanamo mu yandi magambo awuhe umugisha niba nabivuga gutyo iyo rero awugejeje ku mugore umugore ntawushyigikire kandi adatanga n'ibitekerezo ahubwo akabona ko umugabo nta gahunda ko ibyo akora ataba yatekereje agashaka uburyo gusenya aho biba bibaye ikibazo umugabo yumva asa nk'ucishijwe bugufi bikomeye kandi yarafashe igihe cye kinini cyo kuwigaho bisaba rero ko umugore awuha umugisha ariko niba hari ubugororangingo ashaka gushyiraho ukaba wabushyiraho ariko udasenya ibintu byose ibyo bituma umugabo yiyizera kurushaho kuko aba yumva ashyigikiwe n'umuntu bafatanyije urugendo rw'ubuzima hari umugore watangaga ubuhamya bw'uko umugabo we yari amenyereye gutaha kare nta kibazo noneho umunsi umwe aza gutaha yatinze kandi yananiwe ku bigaragara ku maso ndetse asa nk'ufite n'amahane kuko yarebaga nabi
akantu kose gatoya kabona kahorenda ko mu nzira aragakubita umugeri ngo umugore yamwakiriye aramusuhuza gusa arangije ntiyagira icyo avuga amutegurira ifunguro amusaba kuza ku meza mu ijwi rituje cyane umugabo araza barya batavugana ngo bagiye kurangiza umugore abwira umugabo ko akunda ko ari umukozi witanga cyane kandi ko imvune ze agira kugira ngo umuryango wabo utere imbere umugore azibona kandi azumva ati ni ukuri ndagushimira uko witanga ndetse n'imvune ugira uvunikira urugo rwacu ngo umugabo yaricaye yitegereza umugore we arangiza kurya ahita ashimira umugore we ati mugore mwiza mfite ati uri umugore mwiza unyumva kandi mushyigikira mu bihe bikomeye atangira kumubwira uko umunsi we wagenze n'imvune yawuhuriyemo nazo ariko arangiza ashima Imana yamuhaye umugore mwiza umwumva kandi umuba hafi igihe akeneye umuntu wo kumutera ingabo mu bitugu uwo mubyeyi iyo aza kwakiriza umugabo ibibazo ati amajoro yawe cyangwa ijoro ryawe ubuzi ko tugomba kuryama ryari ndarirambiwe cyangwa sindishaka ubu ntubona ko dukeneye kuryama bikurikije n'uko umugabo yari atashye ameze icyari gukurikiraho yari kubimirwana ariko ko umugabo we yaricishije bugufi kuko yari yaramenyereye gushima umugabo we yibaza ko kuba yatinze ari ukubera ko wenda hari ikintu arimo gukora cyangwa hari akazi yari ahugiyeho kandi ariko atarazi uko bimeze amushimira uwo murava akora kandi akabiterwa no gushakira iterambere ry'urugo byatumye urugo rwabo rutabonekamo intonganya iyo umugabo ahinduye akazi yashaka kujya muri business ashobora guhura n'abamuca intege cyane cyane inshuti ze ariko uko bigenda kose arakomeza acibwa intege cyane niyo umugore atamushyigikiye mu cyerekezo ajyamo agaterwa imbaraga cyane niyo umugore amushyigikiye mu cyerekezo agiyemo kuko niwe muntu navuga ufite ijambo nyamukuru ku rugendo rw'ubuzima bw'urugo rwabo umugabo akeneye ko umugore amwizera ko ashoboye kandi ko imishinga cyangwa ibyo akora hari umusaruro mwiza uzavamo ariko se ni kangahe abagore baca intege abagabo babo kandi bakabaca intege batanabaha ikindi gitekerezo ahubwo ari ukuvuga ngo ibyo ntacyo bizatanga ugiye gupfusha amafaranga ubusa n'ibindi niyo mpamvu rero wowe unkurikiye ku nyakiramajwi yawe ukeneye kwisuzuma ukareba uko ugendana n'uwo mwashakanye mu mibanire yawe nawe ndetse ukareba niba utari urucantege kuri we ukikosora ibi kugira ngo bigerweho nibyoroshye turi abantu dufite kamere zitandukanye ariko twizera ko kubwo gufashwa n'Imana nta kitunanira niyo yavuze ko atari byiza ko umuntu aba wenyine nuko imuremera umufasha umukwiye nimucyo rero tuyisabe kubasha kumenya ibyifuzo by'abagabo bacu bityo tubane nabo mu munezero ikiganiro cyacu kirangiriye aha ndakurarikira kuzaba hafi nyakiramajwi yawe ubutaha ngo uzumve umugabane wa kabiri w'ibyifuzo by'abagabo wari kumwe na Gata Ruhangara Jangugira biza subizwa ibyutigeze ubona kwisi tuzabihabwa na Yesu indirimbo zizabari munange kuri gahunda ya bijuru iby'isi bitakibukwa Shavu Yohakuna
Nyamuneka fasha umwana wawe utabasha kumvikana no kumva amarangamutima y'ubashakanye ngo ubahe umutima mushya babashe kubana banezezanya, bityo bitegure ijuru tugiye gutaha bidatinze. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza ugire ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva re, tega amatwi byiteho. Nawe birakureba, twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.